mwese se mwahisemo kurikira BTN TV muri amasaha ya saa sita. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Ngororero, umugabo yakasije umugore wari waje kumuraza ntiyapfa, nawe ngo hahita yiyahura biranga. Abahinzi b'indabo bakorera ubuhinzi mu gishanga cya Nyabugogo baratabaza bavuga ko bambuwe asaga miliyoni imwe n'igice. Reka mbahe ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda. Aya makuru yacu reka tuyahere ku itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ryasohotse ku munsi w'ejo mu wa gatatu ku itariki ya mbere Nzeri uyu mwaka. Aho inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro hibowe n'umukuru w'igihugu. Inama y'abaminisitiri ikaba yaremeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku itariki ya 11 no ku itariki ya 18 Kanama. Inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma no kuvugurura ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose guhera ku itariki ya 2 kuvuga kuri uyu munsi kugeza ku itariki 22 Nzeri uyu mwaka. Muri izo ngamba harimo kuba ingendo zibujijwe guhera saa yine z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo mu mujyi wa Kigali. Ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 3 z'ijoro. Ingendo zirabujijwe guhera ku isaha ya saa 3 z'ijoro kugeza ku isaha ya saa 10 za mu gitondo ahandi mu gihugu. Byose muri aho muri ibyo bice byo mu gihugu ibikorwa bikaba byemerewe kuba byafunze saa 2. Ibikorwa byemewe gukora bikajya bifunga saa 2 z'umugoroba. Icyakora mu turere twa Burera, Gicumbi, Kirehe, Ngoma, Nyagatare, Nyamasheke, Nyaruguru, Rwamagana dufite imibare y'abandura COVID-19 ikiri hejuru kurusha ahandi. Ingendo zirabujijwe guhera saa 2 z'ijoro kugera saa 10 za mu gitondo. Muri utwo turere ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 1 z'ijoro. Ibiro by'inzego za leta bizakomeza gufungura, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 50% y'abakozi bose. Abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 50% y'abakozi bose. Abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Inama zikorwa imbonankubone zizakomeza. Umubare wabitabira inama ntugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu ngaho iyo nama izaba yateraniye. Abitabira inama bose bagomba kugaragaza ko bipimishije COVID-19 mu masaha 72 mbere y'uko inama iterana. Imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zemerewe gutwara batarenze 75% by'umubare w'abantu zagenewe gutwara. Abatwara bisi barasabwa kugenzura ko amadirishya hafunguye kugira ngo zigere mu mwuka uhagije, ndetse n'uko abagenzi bahana intera. Moto n'amagare byemerewe gukomeza gutwara abagenzi. Abatwara moto n'amagare barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe. Resitora zizakomeza kwakira abakiriya, ariko izirenze 30% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu. Resitora zakira abakiriya bicaye hanze zemerewe kwakira abantu ku kigero cya 50% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu. Utubari twose tuzakomeza gufunga. Insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibisabwa mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 zemerewe kwakira 30% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu. Abagenzi bose binjira n'abasohoka mu gihugu bakoresheje ikibuga mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 mu gihe cy'amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka, kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Muri ibyo bikorwa harimo amahoteli, abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo. Amabwiriza arambuye kuri ingingo ngo azatangwa na RDB. Ibikorwa bya siporo y'umuntu ku giti cye n'izikorerwa hanze abantu bategeranye bizakomeza. Amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na Minisiteri ya Siporo. Ibigo bikorerwamo imyitozo ngororamubiri za jimu izafungura mu byiciro. Amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na Minisiteri ya Siporo. Umubare w'abitabira ikiriyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30.
mihango y'ubukwe harimo gusaba ishyingirwa rikuriwe imbere y'ubuyobozi bwa leta irikorewe mu nsengero biremewe ibiro ibirori bibera mu ngo ntibigomba kwitabirwa n'abantu barenze 50 iyo byabereye ahantu hasanzwe hemerewe gukorerwa ibirori harimo no mu mahema ntibigomba kurenza 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bateraniye habitabiriye iyo mihango bagomba kwerekana ko bipimishije COVID-19 mu masaha 72 mbere y'ibyo bikorwa kandi bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 arimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi gukaraba intoki no kwambara agapfukamunwa neza ibindi birori n'amakoraniro rusange ukuvuga ibitaramo by'abahanzi festival imurikabikorwa n'ibindi izafungura mu byiciro habemerewe kwitabira ibyo birori bagomba kuba barakingiwe icyorezo cya COVID-19 kandi babanje kwipimisha icyorezo cya COVID-19 amabwiriza arambuye kuri ingingo ngo azatangwa na RDB ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizafungura mu byiciro amabwiriza arambuye kuri ingingo azatangwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda abaturage bose barongera kwibutswa ko hari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 arimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi kwambara agapfukamunwa neza no gukaraba intoki abatazabyubahiriza ngo bazafatirwa ibihano inama minisitiri kandi yemeje imishinga y'amategeko ikurikira umushinga w'itegeko ngenga ihindura itegeko ngenga rigenga amatora umushinga w'itegeko ryerekeye akarere umushinga w'itegeko ryerekeye ubushakashatsi bukorerwa ku kiremwa muntu inama minisitiri kandi yemeje iteka rya minisitiri imenyesha isubukurwa ry'amatora y'abagize inzego z'ibanze inama minisitiri yamenyeshejwe ibi bikurikira ingenga bihe y'amatora y'abayobozi b'inzego z'ibanze ateganyijwe muri nzeri n'ukwakira nkuru uyu mwaka 2021 Rwanda kandi ngo ruzitabira imurikagurisha mpuzamahanga izabera i Dubai Amakuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango aho mu murenge wa Byimana mu kagari ka Mahembe havugwa inkuru y'umwana w'umukobwa witwa Abite Siriliane uri mu kigero cy'imyaka 20 wiyahuye muri rambwe na Mahoro Samson Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu kagari ka Mahembe ni mu mudugudu wa Kabere haravuga inkuru y'incamugongo y'umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 20 warozwe ku izina rya Kabate Siriliane uyu mwana w'umukobwa ngo yiyahuye akoresheje umuti wa roketi biza kurangira yitabye Imana iyi ntandaro yo kwiyahura ngo yatewe n'uko hari umugabo baturanye wamufashe ku ngufu maze akamutera inda indi kabirigeje mu gihe cy'amezi 6 nyamara ngo uyu mwana w'umukobwa akaba yari yatanze ikirego kubugenza cyaribo bakora mu murenge wa Byimana ngari ku umugabo ntigeze afatwa kugeza ngahinda yamuteye yarigeze mu gihe cy'amezi 6 yatumye umwana w'umukobwa atabasha kubyakira maze bikamuviramo kwiyahura ngo kuko umunsi ku munsi yahuraga n'uyu mugabo ngamunyira iruhande maze ngo bikamutera guhungabana dore ko uyu mwana w'umukobwa yarafite n'ikibazo cy'uburwayi bwo kwikubita hasi ibizwi nk'indwara y'igicuri aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu baganira na BTN TV ngo bababajwe n'iyi nkuru mbi iyo kwiyahura k'uyu mwana w'umukobwa ariko bose bagahuriza k'uyu mugabo ukekwaho kumutera inda ibyatumye uyu mwana w'umukobwa atabasha kwiyakira maze bikamuviramo kwiyahura kigaragara nuko uwo mwana w'umukobwa yamuhemukiye ku buryo bwo uwo mwana w'umukobwa n'umwana wabonaga n'umugabo bagaha mu rugo tumenyere ko bari n'umugabo ariko hari umuntu ukora imirimo w'umugabo wamfataga rimwe na rimwe uwo muntu ariko yisanzuraga mu rugo umva ko yari ahantu yagendaga yumva nta bamubona bafata nk'umuntu w'umuturanyi mwiza ubafasha yaje rero gufata uwo mwana k'umukobwa aramusambanya rero ko namuteye n'inda kuko iri iyo mugambo mwabonye kugenda yivugiraga n'uko uburyo babonaga ko rero bamuteye n'avuga ko yamuteye ko yari umwana uzi ubwenge bakamutuma ariko kubera uwo muntu wabaga muri uru rugo nyine ntiyahabaga ariko yabakoreraga yego agakora imirimo yose ariko icyo gitekerezo ntawaruzi ko agifite ubwo raza kumuhemukira amutera inda bigaragare ko cyakwemeza ko ari nabyo kuvuga ngo uwo mwana kuva yagira iki kibazo cyo kwitaba imana ntabwo uyu muntu kandi ni umuturanyi ejo twageze aha batubwira ko atigeze aha byaramunaniye ku buryo bamutumaga nko mu rugo yabaje nko mu rugo yabona uwo mugabo ahaje ukabona guciyeho ari rukansagiye mu byumba amwihisha ntabwo yarukutse
numbaze byinshi kubera ko agahinda umwana yateye ni karikare uriya mugabo yari umuntu usanzwe ukora mu rugo yego ibitoke akabitema akabitara akanabyenga inzoga igashya akanayarura noneho yaza kuyarura inzoga akayaniye nywera hariya mu rugo hariya kuriya mukecuru nyine wapfushije uriya mugabo umwana yamubona agahita niho agahinda akakamica yamona kiruka umwana agahunga kuko ikibazo cyari kigije kuri ribu yamutinda uriya mukobwa yafite ikibazo cy'ukarwaraga indwara y'igicuri aba baturage bakomeza bavuga ko ngo basaba ubutabera ko aribwo bwabarenganura uyu mugabo ukekwaho gukora iki cyaha yakurikiranwa n'amategeko maze ngo ibyo yakoreye uyu mwana w'umukobwa akabihanirwa kugira ngo namwe nk'ubutabera bomba namwe kuturwana nk'uwo muntu wakoze akaba intangarugero n'abandi bose bakaboneraho twasabaga ubutabera namwe bazakora ibishoboka byose ubutabera rwose bugomba kumukurikirana icyaha cya Muhama bakamukanira umukwiye nababaje cyane yari umwana w'inkumbi turi yarageze mu kigero cy'umwana ariko yakubabaye biteye agahinda rwose kuko ibintu uyakwiye guhanwa by'intangarugero n'abandi batekereza gukora nk'ibyo ngibyo kasa ubutabera icyaha kimufashe aguma kubihanura kuko ari icyatumye n'uwo mukobwa yihawe ariko urupfu rwe rwababaje abantu cyane uwo mugizi wa nabi rwose ari byo bimuhamye kuko yahana bamuha n'abihanukiriye bikaba n'intangarugero singiye ko hamwe n'icyo cyaha yaramuhohoteye icya mbere yari umurwayi yari akiri n'umwana Bizeremye Fulgence niwe mugabo ukekwaho gutera inda uyu mwana w'umukobwa ngo mu masaha saa tatu nibwo ngo baje kumufata maze ngagerageza gucika maze abaturage bafatanyije n'inzego z'umutekano baza kumufata kugeza amagingo uyu mugabo akaba yashyikirije urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukora mu murenge wa Byimana akaba ariho afungiwe mu gushaka kumya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence ngo tumubaze byinshi kuri iyi nkuru y'uyu mwana w'umukobwa wiyahuye maze batubwira byinshi kuri iyi nkuru uke kuko yamuteye inda yafashwe ejo nimugoroba ubu ngubu ari kuri ribu station ya Byimana ibibazo abantu bagira byinshi bagashaka n'ibisubizo ataza kugira icyo yaba kandi twadusanzwe tuzi ikibazo ubwo ni mu mpande zombi urwaye nawe cyangwa se uwo tubona afite ibindi bibazo ubuyobozi bukabigaragaza hakiri kare tukamufasha hakiri kare hirya no hino mu gihugu hakomeje kugenda humvikana umubare w'abantu benshi bakomeje kugenda biyahura nyamara mu karere ka Ruhango umubare w'abiyahura nawo ukomeje kugenda uzamuka ibi ukaba wagenda ubyibazaho ibituma abantu bari kugenda bafata umwanzuro wo kwiyahura gusa uyu nyakwigendera we yiyahuye ngo bitewe n'uko ngo hari umugabo waturanye wamuteye inda maze kwiyakira bikamunanira ikarangira yiyahuye Kabate Siriliane yari afite imyaka 20 ariko yaje kugwa mu bitaro bya CHIB biherereye mu karere ka Huye ndetse n'umwana we yari atwite wari ugeje mu gihe cy'amezi 6 bose baza gupfana Kabate Siriliane Imana ikwakire mu bayo iyi ni BTN TV Njindi Mahoro Samsoni Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yatangaje ko imirenge 10 irimo yo mu karere ka Huye n'umwe wo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo yavanwe muri gahunda guma mu rugo yari imazemo iminsi 20 iyi mirenge yakuwe muri guma mu rugo bitewe n'uko ngo ubwandu bw'icyorezo cya COVID-19 bwagabanutse mu yindi mirenge yakuwemo harimo iyo mu turere twa Kayonza na Gatsibo yo mu ntara y'Iburasirazuba iyo mirenge irimo Watumba Gishamvu ho mu karere ka Huye umwe n'uwa Byimana ho mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo hari kandi umurenge wa Muhura wa Kageyo na Remera yo mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye
Nyandungu Great Lakes School Complex. Discipline, hard work and knowledge. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15. Nyuma yaho umuguriye gukora gutegura indyo yuzuye ko nta kintu ugeze umbwira. Wabonye nta kigenda se? Se nawe wigiza nkana. Buse niwe nako umuryango washari ikintu cyahindutse. Ndakibona pe abana barasa neza. Nibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe. Ariga se nibyo gusa. Wese rozo gunuruga guhondobera wagira ngo ariwe natsetse. Babyeyi Indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu, tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Ibyishimo byawe biterwa naho wasohokeye. Umutuzo wawe ugaturuka mu mba mutima kubera kuruhuka neza. Nge nguhitiyemo Nende Hotel kuko niyigufasha gutuza utekanye kubera ko ariho uruhukira ukamera nk'uri muri paradizo. Nende Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye, uruganiriro uba umeze nk'uwibereye iwawe, restora yacu nigaruka wiyongeze. Ngwino ubone ibanga ryacu rihuruza amahanga. Inkoko ifirobwa ako kanya, igiti coffee shop, ibyumba by'inama, aho gukorera ubukwe tunagukorera kandi outside catering. Nta mayobera hari kuko ni muri Gatsibo Rugarama, ni ku muhanda neza neza. Wanaduhamagara kuri 0785 75 77 0 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation. Umuzibo ni rwarwagwa benshi bakomeje gutangarira kubera umwimerere warwo. Ubu warusanga hirya no hino mu gihugu. Umuzibo ni urwagwa rw'umwimerere rw'ibitoki utasanga handi kubera uburyohe bwarwo. Rutunganywa na koperative Coprovi by Gisiza mu karere ka Rutsiro. Ikindi ni uruganda kabuhariwe rufite icyemezo cy'ubuziranenge rwahawe na RSB ariyo SMAC. Umuzibo wawusanga mu bice bitandukanye by'igihugu. Uwifuza kurangura umuzibo wahamagara kuri nimero zikurikira: 0788 58 26 24. Uyu ni umuzibo koko. Mu yandi makuru twabateguriye, umuhanzi Jay Polly yitabye Imana azize uburwayi mu ijoro rishyira kuri uyu wa kane, aguye mu bitaro bya Muhima. Uyu muhanzi yagejejwe mu bitaro bya Muhima avanwe kuri gereza ya Mageragere yarafungiyemo mu masaha y'ijoro acyakirirwa ngo ahakirirwa indembe ahita yitaba Imana. Mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga. Usaha urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa bifite mu nshingano ntirwagira icyo rubitangazaho. Icyateye urupfu rwe ngo ntikiramenyekana, gusa hari amakuru havuga ko ngo Jay Polly we n'abandi bagororwa batatu b'inshuti ze ngo hari ibinyobwa by'inkorano banywereye muri gereza, hanyuma bikabagiraho ingaruka. Abandi babinyoye bo ngo barakize, ariko we bikomeza kumugiraho ingaruka ku buryo ngo yakomeje gutaka mu nda, ajyanwa no kwa muganga ataka cyane, biza kumuviramo kwitaba Imana. Muhanzi Jay Polly, Imana imwakire mu bayo. Reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye, aho abahinzi b'indabo bakorera mu gishanga cya Nyabugogo bavuga ko babangamiwe no kuba ngo hari rwiyemezamirimo wabambuye amafaranga asaga miliyoni imwe n'igice z'amafaranga y'u Rwanda, akaba ashize imyaka ibiri atarabishyura. Ndahiro Valens Papi akomeza kujya muhamagara mwishyuza, akatubwira ngo tuzareka aho dushaka, ngo umukuru w'igihugu ngo abaye ariwe umwishyuje, ngo nibwo yatwishyura. Twarasiragiye twishyuza
rimwe na rimwe akatubwira ngo tumusange ku biro tukagerayo tugasanga ngo aragiye ngo agiye mu nama none nasabaganya ku wa president wa Repubulika ko yadufasha akatwishyuriza uno muntu ho rutubwira yuko aramutsa mwishyuje aribwo yatwishyura nabahinzi b'indabo bakorera mu mujyi wa Kigali barimo kurira yo kwarika ngo nyuma yo kumara igihe gisaga imyaka ibiri bambuwe na rwemeza mirimo witwa Neze Hose Elias watwaye indabo zabo guturuka mu mwaka wa 2019 ngo kugeza amagingo naya bakaba batari bahabwa ifaranga na rimwe ibyo banashimangira ko byabagizeho ingaruka izi ndabyo zatwawe na Elias nizo ngo yaragiye gutegura igatuna ku mupaka ugabanya u Rwanda n'Ubugande ngo mugenya kuwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaragiye guhura na Perezida w'igihugu cya Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni nitwa Mutesi Providence aba nkora akazi k'ubuhinzi bw'indabo mu mujyi wa Kigali Nyabugogo umuntu twahaye indabo no mushoramari yitwa Neze Hose Elias nazimuhaye agiye gutera igatuna ku mupaka hari n'izindi yari yatwaye agiye gutera mu mujyi ariko inyinshi zari zo kujya ku mupaka wa Gatuna ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yajyaga guhura n'umukuru w'igihugu cya Uganda nibwo yaragiye kwategura kugira ngo azaze hasa neza nibwo yazitwaye murakuru dufitanye ikibazo cy'uko atigeze nyishyura amafaranga yazitwariye ahwanye na miliyoni imwe n'ibihumbi ijana amafaranga ibihumbi bitatu yazijyanye mu kwezi kwa gatatu ku itariki enye 2019 nibwo yajyanye izo ndabo kugeza na n'isaha ntabwo aranyishyura Elias andimo amafaranga 2222 mbere byari 2817 n'amafaranga 600 arambwira ati aya mafaranga ni menshi ati birasaba ko wayagabanya ndamubwira nti se ko nayaguhaye bikaba bihura nti ndayagabanya nshingiye kuki impamvu atatwishyura nuko nabonye uri umugabo ari umunyamanyanga n'igisambo nta bantu batamwishyura nta bantu batamwishyuza kuko abantu bose baratubwiye bati duharaha ku murenge n'umurenge baratubwiye ati abantu bamurega ni beshi ingaruka ni nyinshi kuko icyo gihe nta atwara izo ndabo zanjye harimo n'izabagenzi banjye kandi kuko yambwiraga ngo arayama mu gitondo bagenzi banjye nabashije kubasobanurira baravuga bati ahubwo ubwo yakwishyuye ntiwabitubwira mbonye bigiye kuneza isereri muri bagenzi banjye nashakishije uko mbishyura mfata agakeredi ndabishyura kuko yambwiraga ngo ejo mu gitondo arama amafaranga nizo ngaruka mfite kandi byeze byikubitiramo n'iyi minsi ibibazo biragenda ibibazo ubwo nizo mbese ingaruka mfite zo ni nyinshi kubura amafaranga angana gutyo ni menshi kuko ari nacyo gishora umuntu aba afite agenda azunguza ngo usibye kuba bano bahinzi bakomeje gusiragizwa bakimwa aya mafaranga yabo ngo banababazwa cyane n'amagambo ya Kaminura Muhini babwirwa n'uyu rwemezamirimo Neze Hose Elias ngo babwira ngo bazajye kuregaho bashaka ngo keretse Perezida wa Repubulika akomeza kujya muhamagara mwishyuza akatubwira ngo tuzarekaho dushaka ngo umukuru w'igihugu ngo abaye ari umwishyuje ngo nibwo yatwishyura twarasiragiye twishyuza rimwe na rimwe akatubwira ngo tumusange ku biro tukagerayo tugasanga ngo aragiye ngo agiye mu nama none nasabaganya ku wa Perezida wa Repubulika ko yadufasha akatwishyuriza uno muntu ho rutubwira yuko aramutsa mwishyuje aribwo yatwishyura ku murongo wa telefone twavuganye na Neze Hose Elias abanza kutubwira ko twajya kumureba kuri biro yahakorera akaba yabasha kutubwira byinshi kuri iki kibazo ariko za papi ndakumva ngo icyo mvuga ni nkuru ushaka yatubonane njye ntabwo numva ibya ni nkuru nshaka ndashaka interiviyu ni nawe mworoba hasi ndahazi muri ku buryo burambuye turaza kwigarukaho mu makuru yacu yo ku mugoroba reka twerekeze mu karere ka Ngororero aho umugabo yakase ijosi umugore wari waje kumuraza ntiyapfa nawe ngo agerageza kwiyahura biranga uyu mugabo yari yasuwe n'umugore w'umurenge wa Ngororero ubundi ngo haranamuraza ariko ngo bigeze mu gicuku afata icyuma hamukata ijosi ashaka kumwica ariko undi ntiyapfa iri sanganya ryabaye mu ijoro rishyira kuri uyu wa kabiri ku itariki 21 Kanama ubwo ngo aba bombi babanje guhuza urugwiro ariko nyuma ngo umugabo yagerageje gukata igikanu uwo mugore ntiyapfa gusa ngo yakomeretse bikabije
umugabo nawe ngo yahise anywaho umuti wica udukoko arigerageza kwiyahura ariko ntiyapfa bombo ubu bari kwa muganga aho umugore harwariye mu ndembe mu bitaro bikuru bya Kaminuza ya Kigali CHUK naho umugabo hakaba hari mu bitaro bya Muhororo. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe uri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 07 784 37 30. Canal Plus yakuzanye promosiyo ituma udacikwa. Kugeza ku ya 10 Nzeri uyu mwaka, gura dekoderi na abonema ku 15,000 gusa. 15,000 hamwe n'igaruka rya champion yo mu Burayi ndetse na UEFA Champions League ku mashini ya Canal Plus Sport. Nibyemeza ko kuri foot Canal Plus tuyoboye. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemeye Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 2200. Ibigo bya Lycée Ruhango Kirezi na Emerutivet School biherereye mu Ruhango birabamenyesha ko bifite imyanya mu mashami akurikira: Tonkomeo, Culinary Art, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Tourism, Level ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Food and Beverage Services, Level ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Masonry, Level ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Auto Transmission and Control System Technology, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Accounting, Level ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Computer Application, Level ya gatatu; Tailoring, Level ya mbere, ya gatatu, ya kane n'ya gatanu; Hairdressing, Level ya mbere. Buraya mashuri yombi abarimu b'inzobere harimo n'abaturuka hanze y'igihugu. Tubafitiye n'amacumbi y'abakobwa n'ay'abahungu. Abanyeshuri bacu bakora ingendo shuri mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Tubaha umwanya wo kwimenyereza umwuga mu bigo bijyanye n'ibyo biga. Dukorera kandi graduation abanyeshuri basoje amasomo yabo. Uwiyandikisha aza ku ishuri yitwaje 500 n'indangamanota y'umwaka arangije. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 63 63 cyangwa se 0782 6566 668. Umurimo ukoze neza utuma batugirira icyizere. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788 4552 45 cyangwa 0788 6664 54 58. BTN turayoboye muri serivisi za live. Twerekeje mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Uganda. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cya Uganda yatangaje ko hari abaturage bo muri iki gihugu ngo banze kuva muri Afghanistan imaze iminsi iri mu bihe by'umutekano muke. Uyu minisitiri Jen Jeje Odongo yabigarutseho ubwo yasubizaga ibibazo yarabajijwe n'abagize inteko ishinga amategeko y'igihugu cya Uganda. Jeje Odongo yavuze ko guverinoma yakoze ibishoboka byose ngo icyure abanyayuganda bari muri Afghanistan ariko bamwe bagaragaza ko badashaka gutaha. Naho muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, inyeshyamba za ADF zatwitseho imodoka z'abasivile 16, aho bivugwa ko abantu 10 bapfuye abandi baburirwa irengero. Twerekeje mu gihugu cya Nigeria, abagabo bitwaje imbunda bashimusa abanyeshuri bagera kuri 73 kuri uyu wa gatatu mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'igihugu cya Nigeria. Inzego z'ubuyobozi zikaba zahise zisaba ko amashuri abanza n'ayisumbuye afungwa mu mujyi wa Zamufra. Ibi bikaba bibaye nyuma yaho ibyihebe byitwaje intwaro byari biherutse gushimuta abandi banyeshuri bagera ku 140 bibasanze muri dortoir bararamo
mu ishuri ryisumbuye rya Bethel Baptist School riherereye muri leta ya Kaduna iri mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'igihugu cya Nigeria. Igihugu cya Nigeria gikomeje kwibasirwa na bakomeje gushimuta abana by'umwihariko abanyeshuri bari ku mashuri kugeza ubu hari icyizere gike ko ibi bikorwa bishobora guhagarara kuko kenshi bikorwa n'urubyiruko rukennye urwabuze akazi ndetse n'abashinzwe umutekano muri iki gihugu baracyakomerewe no guhagarika ibikorwa bikomeje kwibasira iki gihugu cya Nigeria. Aha no dusoreje amakuru twari twabateguriye reka mbashire mwese twabanye muri makuru Inariliane Hiradukunda handi bakuru ku isaha saa 12 ndetse no ku isaha saa 3 z'umugoroba ukomeze mu rugero na gahunda BTN TV yabateguriye.